Ibi ni ibiki uri gukora hano? Umva sha. Imyenda byanjye ndabijyana. Imana ihoraho, aka kagabo ntabwo koroshye. Umva, umva, we wareka gukubita umugenzi we. Biriya ni ibiki uri gukora mu muryango? Mbese niba bibakoreye hari ko habaye? Musobanurire. Nanjye ndihagararaho nk'umugabo. Wandetse wa mugabo. Uransobanurira. Wanditse. Sha. Umva, umva sha, umva, umva, waguha akazi. Akazi? Mbabarira pe, ndita n'ikintu, hari udufaranga nari mfitemo aha ngaha. Munyereke. Aya mafaranga nta ninkuramo kimwe cya kabiri nturambabarira? Ah, turajya no gukora. Oya, weho ni ukundinda gusa. Nta kibazo. Kandi mbabarire sha. Akazi ko gukora iki? Ave sha, ahubwo atazagira uhandogera. Urampa akazi ko gukora iki? Ni ukundinda. Nta kibazo. Mahana. Atwaye. Ntunyisheshe, tugende. Wowe dore hari ahantu nari ngiye, ntabwo ubona ko ntabwo nambaye neza, ntabwo ubona ko nakubise cyane. Wowe uba wambaye udutufu, ahubwo urimo kuninza akanya. Umva, si kuri kugenda mani. Wa muhungu, hari umukobwa ngiye kureba, ngiye kumubyogagura. Ugiye ku eshana cya cyana cyanjye none. Kamba ngiye. Urumva none cya cyana cyanjye nakubwiye iki kimwe gifite nyashi. Ubu ngubu nicyo nsigaye turi kumwe mani. Cyagiye kuri telefone se? Ntukoresha. Mugore mwamfura. Ntugore. Fasha gutya mani. Wiri. Akazi. Bano bagabo. Oya se we. Umva, uretse Mu mujyi. Mutuzanire, mutuzanire. Ducuruza imyenda. Ducuruza imyenda. Ducuruza amasura. Wagura sha. Ariko kamubwire, ariko kamubwire, urumva, ceceka, uretse mbabwire, uretse mbabwire, i Kigali baciye Abazunguzayi. Abazunguzayi. Oya sha, ni Kigali. Oya, turabona. Aha ni i Kigali. Aha ni i Kigali. Umva. Ndakubwiye, ndababwiye. Ufite imbaraga bite? Ndababwiye nga Koresha imbaraga. Hano. Koresha imbaraga sha. Banza. Koresha imbaraga. Oya, nawe utizanishwa iki? Kubita wowe. Hamira. We, wakoresha imbaraga sha. Umva se. Bona. Hano. Mwafasha. Umva, uretse sha. Reka tuyitwe. Reka tubice. Oya. Turabica. Reka Namwe. tuyunge. Reka tuyunge. Aho hari. Reka tuyunge. Twumvikane. Aho ni kano kano. Nakomere. Ibintu byanyu noneho bisize ukuntu bimeze. Naho ntaribi katuve kugura. Ariko Umva sha. Kigali barabiciye. Umva. Nyi. Umva ye. Vuga. Pipi, pipi, muturisha. Uretse nkweto. Ntaribi ariko. Umusaza, ikibazo mwebwe mwaje mufite akavuyo. Umva, ima n'uyu mwenda, ima uwo mwenda ye. Umwenda se nawe mufite? Umva umusaza. Ariko murebe Umusaza. kubwiza. Ariko Uretse ngo waretswe nk'icururizo. Kwanza. Nkawe naguhaye akazi wemeye kuki? Umusaza, umusaza. Mwese turabakubita. Reka turebe aka gakote. Uretse nkwerekera. Buriya nagakunze umusaza. Yego rata. Ubundi ubu ngubu Kandi aka ngubu. Oya, reka, oya, mwifata myinshi hatavuga menshi. Umusaza. Cyangwa buretse nkwereke. Umva, umva. Uretse nkwereke ukuntu rigipe. Cyangwa ntari. Nawe nafate. Oya. Nafate kano. Pipi, wari utorakahise ku Itonde. Twumvikane. Cyangwa iriko turabona ni byiza. Reka ducuruze n'abandi, ntacyo mwiganirire. Ariko Muganire ye. Muganire. Oya, ntari umusaza turi kumwe. Ko natinze chéri wanjye nshaka kumuvugisha, wanije telefone nkamuhamagara. Oya. Nimero ze naziborotse. Ni ya yindi nakubwiraga, ni nziza, reka nze ngo Ufite nyashi? Afite nyashi. Sha, chéri wanjye nta nyashi afite, ni ukumutera nkamubyogagura muteruye. Ukijya muri Kigali. Kandi ngiye mbarishakira. Ukijya Afite muri nyashi. Kigali uba ureba, ugenda ureba abantu bafite imirimo. Ariko Bafite nyigera inaha, urumva, nyigera Abana inaha. b'abantu bo mu Uretse cyaro. nyigera inaha nabonye umukobwa yari yambaye akajipo kageza, urumva, gafungiye, ndavuga ati: "Se iki ni igisitatira ama?" Noneho ngenda mukurikiye, mukurikiye, Reka da. nkabona utubona. Ariko ukuntu bakibona Noneho ndavuga ati: "Kumenyereye iwacu, abakobwa b'iwacu bambara ibintu bigera ku maguru." Bazita za rumbiya, za zindi wana zimwe bajyana mu Aha, ndavuga ati: "Sirarangiye." Ariko reka tureke, reka nkweze ya telefone ujye kureba icyana. Ah, urimo gutinda, ndacyakubyogagura, twavuganye he? Oya da, nose Ya telefone. Babahambirwa barayitwaye. Bya bisaza. Tubakurikirane, baciye hano sha. Bya bisaza. Mwiriwe. Iriwe. Kugira ngo se niyagiye no ku gasoko. Abira bintu siko arimo kunshuka buriya nibyo koko. Ngo ninjye kwisiramuza. Nawe byaramunaniye, ejo bundi namuvanyeyo, byabaye ibintu by'urugamba, baramwinjije, bazanye, nawe mubwire umuntu w'umugabo, bazanye ibikoresho, nyine baramwinjiza, ngira ngo turatashye, aragaruka ngo ntibamusiramuye. None nawe ntasiramuye. Bazanye ibikoresho agahita yerera. Yaramwenga arasiramuye. Reba. Yarakubeshye. Abeshya nabi imba ari ibyo bye. Ntabwo bamusiramuye, twagezeyo rwose nuko byagenze, ntacyo namubeshyiraho. Nabonye akenyeye igitenge. Ariko birakwiye ko Arambwira nawe ngo wajya. baramusiramuye, kumbe yakenyeraga igitenge ambeshya. Chérie, umeze ute? Umva, ndagukumbuye pe. Amakuru se? Nyine imyaka myinshi ntabwo nari mperutse. Uraza kunsura? Karibu pe, ndagukumbuye cyane, nyine urukumbuzi ruranyishe. Yego. Ndakwiteguye pe. Yego. Sawa nyine, banguke ndagukumbuye. Yego. Umva, ndagukumbuye, nyine ntabwo wabyumva. Yego. Nizere ko wabaye munini, wabaye mwiza. Mbese. Kenny, Ati umeze bite kimwanyu? Umeze ute? Amahoro y'Imana abane nawe. Nyaranyu muhorane. Ndimo kwandikira wa musisita. Bebe si umuzi ko mwemera se mwana? Mwemera iki sha? Umva, ntago namuterera. Ariko se ko nkuzi, ahubwo umuntu ukundana nawe aragoka. Kasadiri. Ukundana n'umuntu udafite umutima. Kenny rega wowe ndakuzi. Atira. Nta nubwo wabura abakobwa 10 utereje. Numva ushaka kuzamunyengesha sha. Wamunyeretse ku ifoto se nkareba nkagushimira. Bizakumarira iki mwana? Reka njye ngushimire. Aregitororera shayo n'umuryango murekarite. Hari icyo wamushinze se? Nanjye mbonye uburyo nkukuba nagukunda. Avese. Ariko urabizi uri inshuti yanjye, ntabwo nagera kuri urwo rwego. Ahubwo se mwana, amakuru y'iminsi. Urebe inyuma ya rimwe. Ku kazi biragenda. Akazi bigenda byanga, ariko buriya niyo byanze umuntu arabisunika. Arabisunika. Iyo byanze urabisunika nyine, ugapfa kubisokoza uko byogoshe. Oya nta kundi. Nari nkugendereye rero nguze tuganire, narumvise gusigaye gutereka ku kagakobwa ngo kamwe ruguru yo kwa Gakwandi. Aho ngaho. Kandi hari rugari rufite n'undi mukobwa mwari inshuti umwe we Priya. Priya. Ubwo se hari ubwo ndahibukara. Uriya umuheruka mbere hashize. Afasha abafite amafaranga. Siko ajya gukora nziritse. Icyo cyaro cyose ubu nagite. Nawe ubundi uriya mwana sha ntago agashiturwa n'amafaranga mwana. Afite urukundo. Uyu mpamvu uravuga ngo ufite amafaranga murakimara. Gusera ibintu mba nambaye wowe urabona namuhagarara imbere. Basa urukundo ni imyenda mwana. Mwana iyo afite umutima mwiza aragukunda mwana. Ase byashoboka cyane rwose. Nanjye se nabona umuntu nkunda. Yego. Reba akazi mfite ni akafe. Akazi ufite ni amafaranga menshi ubwo se kogosha. Ariko se wowe cyambere yiga umwana ukunda. Reka icyo kiganiro reka tukihorere, ibyo ni ibyawe, ni wowe ufite umutima ukunda, njye nasanze gukunda bigira impano. Yego. Kandi njye nta mpano yo gukundana mfite. Ngaho mbwira dore ndi kwihuta, dore umujama wanjye arashika kungura agacupa. Ubwo se uracyanywa inzoga? Ntabwo nazikora. Ese shahu hari inshuti yanjye yagira ngo tuzajyane gusura. Ngiye ngo guporopoza nyine ngo ukuntu mujye ngo bapfukama hasi ngo bakambika ku mukobwa impeta, yarambwiye ngo ni uguporopoza. Ni uguporopoza nyine. Guporopoza. Nawe niko yambwiye ngo ni uguporopoza. Yego. Ariko njye nyine ntabwo nzi ibyo ari byo. Ariko nyine wamerekeza tukajyana. Anytime umwanya mba nkufite, ahubwo wambwira igihe tuzagirayo. Ntabwo ari kera, ni ejo da, ni uko nagira ngo murazeho gahunda. N'ejo. Kugira ngo tuzajya, ariko nizere ko utazajyana n'aba bakobwa bawe. Oya. Asha iby'abakobwa ujye ubyihorera. Abakobwa se ni ibisanzwe, ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe, Ari amafaranga ndabizi. ntabwo wayarya wenyine, kandi nawe urabizi. Icyo koze nibyo, Ntabwo ntabwo wayiga wayarya wenyine, ariko wagashatse umugore mukubaka ubuzima bwa babiri. Aha wa muhungu we, wakwitonze uriya mwana ko ndamushyira mu magana. Basi wenda iyo mugeze mu gikorwa mujya mwibuka ka kantu bayijya numva bamamaza. Ucuruza ubugoro. Nuwo nguwo, nta wundi. Ubwo w'ibijipo binuka. Mukandori umwe wari wagiye kubiba imyumbati abandi bakamufatira. Baba nahageze. Nari nzi ko asujura bya daforoza byo, none nageze kuri Mukandori. Niho mujura nuko nawe nuko. Ntabwo ari bunyire. Uramutse ahubwo. Ibyo ndamujyanye ni njyewe ubizi, ni njye ubizi. Reka musezere nyine, nzagaruka iswahari. Uzaza, ariko kwisiramuza ni ngombwa. Ni ngombwa nkamwe b'abayobozi. Teta, shumeze ute? Mama yaje se? Yaje, ariko hari ahandi hantu agiye gukora. Narangije. Yamenye ko nagiye, nta kintu muzi. Oya, nta kintu yigeze Uramenye utandaburije. Oya, ntabwo nakuraburije, ahubwo wiriwe. Mwatetse? Twatetse, ariko nyine mwana nunjagaraza mfite n'umukinnyi. Nanjye mvuye kureba shiri wanjye, si ko nabyambariye se? Niho wari watindiye mbese? Ah, nawe uje kureba se? Eh. We nanjye reka njye kureba, hari umutipe nyine turi kumwe hariya, reka manze murebe, ariko mwana nsigira ibiryo mwana. Si ubizi se, ntabwo naguce kuko agenda nawe. Niba ntariye uyu munsi, noneho niriye ku zuba hakurya iriya, uzi izuba ririyo, reba ukuntu niwe meze, n'inzara noneho yankubise, inyota n'iki, ariko reka murebe nyine uwo mushyitsi naza nyine umwakire. Mbese nzi kuri bumfashe kumwakira? Oya mwana, ngiye kwihuta, uwo mutipe tugiye kujyana ahantu, tugiye kureba umwana. Ngiye kureba uwo mwana. Subizi. Kuriya mwana wawe uramwemera? Urabizi wowe nkunze Gusa nyine ntuzamuhemukire. Ntabwo namuhemukira, ariko mama naza umubwiye nyine ambabarire pe. Ariko nusanga ataragucuza wihangane. Reka inzara, niriwe n'inzara. Ngagenda. Mva se, garuka hano. None kuri kungaga Teta? Ese ko wari umbwiye ngo ugiye kureba ngo uwo muntu ngo uwo musheri wawe? Sinakubwiye ko ari umutipe hari se tugiye kujyana? Nyine agiye kureba umwana we tu, ndamuherekeje pe. Okay. Ntabwo kubeshya. Nari- Sinzi ko najya nkubeshya se. Okay, nyine ngaho genda, nari nzi ko nyine umbwiye ngo ugiye gusubira kureba uwo musheri wawe. Nyabona usigaye nibateka n'igikoma nyine umbikiye mu gikoma, si byo se? Kareka, nta muhungu unywa igikoma. Se wandwanya amafaranga. Igikoma ni icy'ababyeyi. Naje, reka nkureke nyine njye kumureba, turavugana mu kanya, si byo se? Nta ribi. Sawa nyine, naza umwakire neza. Sawa. Oya. Umanuka Zimbabwe. Ntabwo ibyo bintu twabikora. Shawo ufite ibibazo Erega ahazaza uriya n'uwanjye. Ubu se wizeye ko nta muntu ubu ahari bari kumwe, wenda da akaba yaguciye inyuma se, nyine akaba ari kumwe n'undi muntu? Sadike, ndakubwira ngo uriya mwana ku mutima we arankunda. Umva Ken, ibyo ngibyo reka tubyore n'iby'abakobwa bawe, ariko nanjye umunsi nagafashe da, wenda singiye kukwiba, umunsi nagafashe nyine nanjye nzashaka icyo najya nifungamo ukuntu nyine. Wowe uzagafata. Ariko njye umutima umeze nk'uwawe ntabwo njya nkugira kinkwanya. Rwose ngira umutima mwiza, gukunda umukobwa umwe, ibyo kwirwa njarajara njarajara. Saba abana bo kwa Special zara hepfo ntiwari warabazeye? Mwana, hari igihe baba bavuga ibintu bakabivuga noneho banakubeshyera. Ariko akandi kantu nari nibagiwe. Bakubeshyera. Ngo wa mwana wari haruguru kwa Tereza ngo niwe wamuteye. Umwana wo kwa Special ntabwo ari igihe, ntabwo neza iwacu babyara bafite imyaka 30. Yewe we, hari akantu nibagiwe kukubwira we. Karabana kugoroye ipantaro. Ariko se abantu musigaye mukoresha abantu ku ngufu? Muze baratwica. Mbasha. Iki ni igihe tuzakunda. Njye ndi kugurisha imyenda, washaka na madowadowa ndi kuyikugurisha. Muze. Ni bizinesi. Bizinesi? Muze. Mbese ubu bucuruzi ntabwo bwemewe? Muze. Mbese buriya ni ibiki urimo gucuruza? Turabagurisha n'amakariso. Uretse nkwereke mworoshye. Muze. Mworoshye, ni ukuvuga ngo reba ruguru gutya, ufashe irigoti, fasha. Mugore. Fata irigoti, shyira insinga imbere we. Zana. Imbere. Zana muze. Muze do. Reba icyangwe nambaye. Humura, urabona iri goti uyu rishobora kuba ritamubera, ariko rikabera nde? Wowe muze, muze, reba hano, reba hano, muze. Muze, ibintu urimo kubijyana he? Muze, umva muze, mwitonde, mwitonde, mwitonde. Muze, muze, murebe, murebe, murebe muze. Murebe ibyangwa nambaye. Kuki niba turi muri business urambwira ngo ni iyihe mpamvu ituma We muze, haguruka. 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 We shaje, iki urimo kugura? Oya, adapfa, muze, adapfa. Kino ni igitenge ariko bajyambara gusa. Haguruka, nuko se Munyere imyenda sha, nta myenda mfite mu rugo. Adapfa.